Biz Hub tugufasha kumenyekanisha ibikorwa byawe mu kanya nk'ako guhumbya. Wakwiyandikisha uyu munsi ugahabwa n'uburyo bwo kwamamaza ku buntu mu gihe cy'iminsi itatu. Biz Hub ni urubuga ruguha uburyo bugufasha kugurisha, kugura, gukodesha, akarusho kandi wanashakiraho akazi mu gihe wiyandikishije nk'ufite serivisi utanga. Andikisha ibikorwa byawe none kuri www.bizhub.rw. Rubyiruko namwe kandi mwifuza akazi ni mutugane, ubundi muhagararire Biz Hub aho muri mu bice bitandukanye by'igihugu. Si byo gusa kandi kuko ari n'amahirwe yo gutsindira ibihembo bitandukanye buri munsi kubasura no kubamamariza kuri Biz Hub. Ku bindi bisobanuro sura urubuga rwa www.bizhub.rw cyangwa se uhamagare kuri 07 50 25 49 45. Biz Hub, umuhuza wizewe utanga amahirwe ku batugannye.